Ndagukunda Yesu, je t'aime Jésus, I love you Jesus, nakupenda sana. Nubwo utarashaka ariko ufite fiancée, hafi haruta kure. Nubwo utarabyara ariko warashatse, hafi haruta kure. Nubwo utarubaka inzu, ufite ikibanza mu mujyi, hafi haruta kure. Dela enobere, yego nta kazi ugira ariko hari diporome. Tanosi enema, hafi haruta kure. Uri hafi y'umugisha w'Imana, uri hafi y'iby'Imana yavuze, uri hafi y'amasezerano yawe. Enobima, nubwo utize abawe barize, hafi haruta kure. Dekosika, yego nta modoka uragira ariko ufite permis, hafi haruta kure. Ongera wizere Imana, uri hafi y'umugisha w'Imana, uri hafi y'amasezerano y'Imana. Reka nongere mbasuhuze, mbifuriza amahoro y'Imana mwe mudukurikirana kuri Rekabu TV. Imana ibaha umugisha. Wowe wakoze subscribe ndagushimiye, ariko nawe utari wakora subscribe ngusabye iyi nkunga ya subscribe. Nukande kuri subscribe hanyuma ukore like, nubishaka ukore share, uraba uduteye inkunga ikomeye cyane kandi uraba udufashije kwamamaza ubutumwa bwiza. Reka mvuge ngo wewe ubikoze kandi wowe ugambiriye kubikora, Imana niguha umugisha. Aha turi ku musozi witwa Ndabirambiwe, twagiye gusenga Imana, twagiye kwinginga Imana. Ndi kuri uyu musozi wa Ndabirambiwe, nitwa Mbabazi nk'ibisanzwe, ndi umukozi w'Imana, ninjye mujya mubana inshuro nyinshi kuri cano y'ijambo ry'Imana. Ndi kuri uyu musozi Imana ihampereye ijambo ry'ubuhanuzi. Zaburi ya 90 ku murongo wa 15 haravuga ngo utwishimisha ibyishimo bingana n'iminsi watubabarijemo n'imyaka twaboneyemo ibyago. Imana ishimwe. Bekos edo, utwishimisha ibyishimo bingana n'iminsi watubabarijemo n'imyaka twaboneyemo ibyago. Imana iravuze ngo nkubwire ngo igihe kirekire umaze ubabaye, igihe kirekire umaranye agahinda, Imana ije kubivunjamo ibyishimo. Mbega ijambo riryoshe. Uyu ni Edan Enostance wavuze iri jambo, ni Dawidi abwira Elobrer. Abisirayeli muzi ko bamaze igihe kirekire mu ntambara barwana n'Abafilisitiya, ariko bamaze gutsinda urugamba, Enekodre Dawidi abwira Imana ngo Mana utwishimisha ibyishimo bingana n'iminsi watubabarijemo n'imyaka twaboneyemo ibyago. Ndagira ngo nkubwire wowe unyumva, wowe unteze amatwi, wowe uri kumva iki cyigisho, nababwiye ngo hano ndi kuri Ndabirambiwe. Ni umusozi umuntu azamuka harushe akaruhuka, ni umusozi umuntu aboneramo Imana, ni tapi enema, ni umusozi umuntu azamuka afite ibyifuzo bigasubizwa, bahita kuri Ndabirambiwe. Imana iravuze ngo igihe kirekire umaze ubabaye ntabwo kiyikanze. Niba ari imyaka 5, Imana igiye kuzana ibyishimo bekodrere biza Edom bingana n'igihe wamaze ubabaye. Kuba byaratinze, kuba Imana yarakubwiye ko izakugirira neza ne Edom ukabona biratinze, ako gahinda wagize iki gihe kirekire cyose, Imana igiye kuguha ibyishimo, Imana igiye kukavunjamo ibyishimo mu izina rya Yesu. Ndahanurira ubuzima bwawe, Imana igiye kuguha ibyishimo bihwanye n'igihe wari umaze ubabaye. Imana igiye kubigira inverse, wari umaze igihe kirekire ubabaye, ubona ubuzima bwawe buri kujya habi, ubona iminsi kubanye mibi detosika. Ahangaha ngo munyumve neza, hari n'abantu basenga Imana yabona Imana itamushubije agatangira kumva ananiwe, agatangira kumva bivuyemo, agatangira kumva ko Imana yamwibagiwe. Oya, Bibiliya iravuga ngo haracyari ibyiringiro. Naho igiti cyatemwa kizongera gishibuke. Niba Imana yarakubwiye inzu, kuba utari wapfa uracyari umukandida w'amahirwe umwanya uwo ari wo wose. Niba Imana yarakubwiye akazi, warize. Njya ngira ijambo rivuga ngo hafi haruta kure. Kuba warize nubwo utarabona akazi ariko warize, uracyari hafi y'umugisha w'Imana. Nubwo utarashaka ariko ufite fiancé, hafi haruta kure, uri hafi y'umugisha w'Imana. Yego nturashaka ariko hari fiancé ufite, uri hafi y'icyo Imana yavuze, hafi haruta kure. Nubwo utari wabyara ariko warashatse, debi enema, ufite umugabo, ufite umugore, yego nturabyara ariko hari icyo Imana yavuze ku buzima bwawe, byibuze warashatse, hafi haruta kure. Andika muri comment uvuge ngo hafi haruta kure. Imana ishimwe. Ebikosti enema. Umva ikindi, nubwo utarabona imodoka ariko byibuze ufite permis, hafi haruta kure. Tasi ene kobri enorme. Nubwo utaragira inzu ariko byibura ufite ikibanza, aho uzubaka harahare, hafi haruta kure. Nubwo uhembwa make ariko byibura ufite akazi, hafi haruta kure. De enema. Nubwo utarabona akazi ariko ufite diplôme, hafi haruta kure. Isaha n'isaha wabona akazi, isaha n'isaha wagira inzu, ufite ikibanza, isaha n'isaha wabona akazi k'imodokari, ufite permis, hafi haruta kure. Nari mvuze ngo Imana igiye kukwishimisha ibyishimo bingana n'iminsi wababajwemo n'imyaka waboneyemo ibyago. Niko Imana ivuze kuri uyu musozi wa Ndabirambiwe. Vuga amen. Lela kodre. Uravuga ngo maze igihe kirekire ntarabyara. Yego nibyo, ariko yahaye Hana umwana. Reka nkubwire ijambo, ndafashijwe n'ukuri kw'Imana. Hana yari afite ibigeragezo bibiri. Icya mbere, yari afite ikigeragezo cyo kutagira umwana. Yari yarashatse ariko ntiyabona umwana. Icya kabiri, yari afite umugore bita mukeba we. Hari abantu bazi ngo Hana yari afite ibigeragezo kimwe gusa, byari bibiri. Icya mbere cyari ukutabyara, icya kabiri cyari mukeba. Byibuze we nubwo utarabyara ntufite mukeba, ufite ukubwira neza, ufite uwo umugabo mwumvikana. Umugabo ntiyashatse, ariko Hana yari afite kutabyara anafite mukeba. Ariko ibyo byose abirenzaho kwihangana, abirenzaho gusenga. Imana ikavuga ngo nzakugirira neza. Nubwo ufite intambara, nubwo ufite ibigeragezo, ariko hari ijambo Imana yavuze ngo nzakugirira neza. Uko byagenda kose, ni Imana itabesha, ni Imana itivuguruza, ni Imana itisubiraho, ni Imana itibagirwa. Haleluya, haleluya. Nari mvuze ngo hafi haruta kure. Nubwo utari wabyara ariko nta mukeba ufite, Imana ibasha gukora ibirenze cyane. Yafashe Hana. Ikintu cya mbere Hana Imana yakoze, ndagukunda Yesu, je t'aime Jésus, I love you Jesus, nakupenda sana. Ndagukunda Yesu, je t'aime Jésus, I love you Jesus, nakupenda. Imana ifata Hana imuhereza umwana. Uwo mwana yahaye Hana ari igisubizo kimukiza mukeba. Imana igiye gukora igitangaza ku buzima bwawe kimwe gusa, kizirukana abanzi bawe bose bahunge. Ntabwo Imana irakora byinshi, Imana irakora kimwe gusa, abantu bazahunga mu izina rya Yesu. Imana ikwishimisha ibyishimo bingana. Isengesho ugiye gusenga niryo ngusengeye kuri uyu musozi, ubwire Imana ngo Mana ndagira ngo unyishimishe ibyishimo bingana n'iminsi nababarijwemo ndetse n'imyaka naboneyemo ibyago. Ugiye kugira ibintu nawe urambirwa. Ndimo ndasenga isengesho. Ndagira ngo ugire kwizera. Haleluya, ndafashijwe. Kandi ugire kwizera, ubwire Imana ngo: "Enedrere, uyu mukozi w'Imana asengeye kuri ndabirambiwe, nanjye ndifuza ko hari ibyo narambirwa." Hari urubanza rwabaye karande, Imana irukemure mwiza. Ubwire Imana ngo: "Narurambiwe." Hari amadeni yakubanyeho karande. Buri mwaka uba ufite amadeni, buri kwezi uba uri mu ideni, buri cyumweru uba uri mu ideni. Ubwire Imana ngo: "Nanze agasuzuguro k'abadayimoni." Ba Imana ikwishimisha ibyishimo bingana detakosika. Yemwe abibutse Uwiteka, ntimugatuze. Yemwe abibutse Uwiteka, ntimugacogore, kugeza igihe Uwiteka azagarura ihumure mu bantu be. Oya, wirambirwa gusenga, wikumva unaniwe. Yego, wabenzwe kenshi. Oya, winanirwa, komeza usenge, haracyari ibyiringiro. Naho igiti cyatemwa, Imana iravuze ngo kizashibuka. Nubwo byanze, ubutaha bizemera. Waracuruje urahomba, yego byaranze, ariko ubutaha bizakunda. Ukoze perimi inshuro 5, inshuro 10, inshuro 7, humura, iya 8 bizakunda, iya 10 bizakunda. Wicika intege dedosika. Urashoye urahomba, oya, ongera wongere. Imana igiye kukwishimisha ibyishimo bingana n'igihe wababarijwemo. Imana igiye kubikuba ibihindura umunezero, ibihindura umunezero. Imbere yawe hari ibyiza. Nubwo uyu munsi byanze, ejo byakunda. Kuba utari wapfa, uracyari umukandida w'amahirwe umwanya uwo ari wo wose. Abantu bapfuye batakiriho nibo batakitabawe, ariko wowe ugihumeka, isaha n'isaha Imana izakwibuka. Urugo rwawe nubwo rurimo akajagari, ariko ndagira ngo Imana iguhe ibyishimo mu rugo rwawe. Mu bana bawe barimo akajagari, Imana ibaha ibyishimo. Dekosi enema. Umaze iminsi ugira ngo Imana yaragutaye. Ntabwo Imana yagutaye, ntabwo Imana yakuretse. Iyakijije Hana, ikamukiza mukeba we Penina, ikamukuraho kutabyara, nawe Imana yagutabara. Ndi kuri uyu musozi ndabirambiwe, ndagusabira gutabarwa, ndagusabira intsinzi, ndagusabira intsinzi. Navuze ngo hafi haruta kure. Nubwo utarabona akazi, ufite diplome, nubwo uhembwa makeya, ariko byibuze ufite akazi. Nubwo nta modokari, ariko ufite perime. Nubwo utaragira inzu, ariko ufite ikibanza. Nubwo utaragira inzu, ubona y'ubukode. Nubwo utarabyara, ariko warashatse. Nubwo utize, abawe barize. Hafi haruta kure, uri hafi y'umugisha w'Imana. Hafi haruta kure, uri hafi y'ibyo Imana yavuze. Hafi haruta kure, uri hafi y'amasezerano. Hafi haruta kure, uri hafi y'ubutabazi. Nubwo utaragira inzu, ariko ukodesha mu mujyi. Hafi haruta kure, isaha n'isaha Imana yakwibuka. Niwongere ugire ihumure, niwongere ugire ibyiringiro. Edonikosi edobri eneshakodrere. Nubwo utaradefanda, ariko uri muri kaminuza. Nubwo utarashaka, ariko ufite fiya tapikosi eneme kodrere. Nubwo nta bakiriya, ariko uracuruza. Ihangane, yatanze gucuruza izaguha abakiriya. Ihangane, Imana si umuntu ngo ibeshe. Haleluya. Hafi haruta kure, uri hafi y'umugisha w'Imana. Hafi haruta kure, uri hafi y'ibyo Imana yavuze. Hafi haruta kure, uri hafi y'amasezerano yawe. Hafi haruta kure, isaha n'isaha. Takota sibi eneko deshala kodre. Iri jambo ribwira abantu, iri jambo ribwira abo muturanye, iri jambo ribwira abo musengana, ribwira babandi mwirirwana. Babwire ngo hafi haruta kure. Nubwo hari ibyo utarabona, ariko hari ibyo wabonye. Niko ijambo Imana ikwishimisha ibyishimo bingana. Ngusengera Imana. Ariko mbere ya byose banza wikuremo ijambo rivuga ngo Imana yarantaye. Imana iravuze ngo ntabwo yagutaye, ahubwo uri hafi y'amasezerano yawe. Kuba utarashaka nta kibazo, ufite uwakurambagije. Kuba utarabyara nta kibazo, warashatse n'isaha wabyara. Kuba utarabona akazi nta kibazo, ariko warize umwanya wose wabona diporome dekosi enema. Yego ntabwo wize, ariko abawe barize, isaha n'isaha bakuza tekosi eneko denisha tapifo sinima de la kota dini henikosita de la shalamini eno dikosi enema. Gira ibyo urambirwa, ubwira Imana ngo nta kibazo, ndi hafi y'umugisha wanjye. Navuze ngo nubwo utaragira inzu ariko basi ufite ikibanza. Navuze ngo nubwo utaragira inzu byibuze ay'ubukode urayabona, ufite akazi kaguha ay'ubukode. Hafi haruta kure, uri hafi y'umugisha w'Imana. Isaha n'isaha watabarwa, isaha n'isaha Imana yakugirira neza. Hafi haruta kure. Ndagira ngo usengere Imana, niwakire ijambo ry'Imana. Twasomye Zaburi ya 90:15, utwishimisha ibyishimo bingana. Iki ni icyifuzo, iri ni isengesho tugiye gusengana. Ubwira Imana ngo unyishimishe ibyishimo bingana n'iminsi wambabajemo, n'imyaka naboneyemo ibyago. Uri Imana yacu tepi enema. Njye n'abankurikiye kuri iyi cano Rekabu TV dusabye umugisha uva ku Mana Lelabi Enos. Twakiriye inkuru nziza ivuga ngo hafi haruta kure. Delobi etekosika. Nubwo tutaragera kuri biriya, ariko haryo twabonye. Ntabwo turi buheriheri, nta deko, ntabwo tuva ntacyo wadukoreye, hari ibyo wakoze. Hafi haruta kure. Nubwo ntaragira inzu.